cyanyanditse kuri aka gapapuro nk'uko wabinsabye, ariko rwose ndakwinginze nurangiza kugasoma agapapuro uzagace. So wafunguye ka gasanduku? Icyo ni ikibazo ufite? Ese ntitwumvikane ko uzagafungura turi kumwe twembi? Uyu munsi nahuye n'ikigeragezo gikomeye, gusa niteguye kujya mu mujyi umwe nawe tugashinga urugo rwuje umunezero n'urukundo no kuzuzanya. Ndagukunda Kirezi. Sundi twumvikana yuko uzaye mu kiro ndazamuha amafaranga, ubundi twari tugamije iki? Urumva amafaranga ariyo akubabaje? No. Urashaka ko dutandukana? Ako ntago ibyo navuze, please.